acide yitwa postique. Postique, acide postique. Mu byerekeranye no gusigasira ihame ry'umuryango cyangwa ireme ry'umuryango kenshi kuri icyo kibazo cy'ubukene icyo tubafasha tubigisha guhanga imyuga iciriritse cyangwa se imirimo iciriritse icyo twita inganda ntoya zo mu ibyo bintu rero tubyigisha abantu tukabigisha nk'ubu tugiye kubigisha gukora amasabune y'amazi akurikiraho iyo bita umunyu ushyiramo urugero tubita umunyu hari urugero rujyamo turaza kubabwira dutangiye gushyira pratike ndagira ngo mubashe kwandika ibyo ndi kuvuga kugira ngo bikugirire umumaro tubyibukanyije nabyo wabyumva gusa ukigenda noneho iyo umaze kuwukoresha uwongera ugakoresha isukari ho gakeye isukari ho gake nayo ukayikoresha iyo urangije ibyo bintu uravanga ariko ya kostiki igomba kuba iri ahantu uretse ndaza kubibakorera igomba kuba iri ahantu ariko ndagira ngo bakoreshe babwire urutonde rwa za nsinga iyo niyo yaside kostiki urayishyira muri ka kabasi ni kamwe yibereka murakabona ako kantu aka gafuniko murakabona shyiramo hariya ubu aka kantu mwese iyi niyo acide costique murakabona akantu kari mu ibase aka ni akantu gatoya cyane cyangwa se dukeya cyane ibanzamurira amazi litiro se cyangwa igice cya litiro tukayitumbikisha ya kostiki ihwanye n'ibiyiko bibiri ku batagira iminzani ya elektronike ufata ibiyiko bibiri cyangwa se ikiyiko kimwe n'igice cyane cyane reka mbigishize ku kiyiko kimwe n'igice buriya mu kanya iraba ihoze ndaza kubabwira ibyayo zamura ibase yindi wibuka yuko uhita utereka hariya ku ruhande icyo gihe rero uhita ufata icyo bita ungaro ungaro murayibona ibintu bimeze nk'ibiki se murabona ibintu bimeze nk'ibiki abazi gushushanya ibintu bimeze nk'amavuta bijya gusa n'icyo bita jibezi amaproduwi dukoresha amavuta kwisiga ukayishyira muri ya base ukwayo ni nk'amavuta rwose nubwo wayimanuza icyo gihe hano mwibuke muri habuzemo isukari ho gake ungaro iyo ugiye gukora ijerekani y'isabune ukoresha kilogaramu imwe ya ungaro turi kubyumvikana ukoresha twabuze ya sukari uravanga ngira ngo uravanga rwose bigakora igiti ntikibura kurahomba ushaka ko mutanga isoko
Ungaro, bamaze kuyivanga na ya wamunyu na ya sabune.